gutora tuzakora mu buryo abakoko ari 20 bose bazajya kuri 59 bazajya kuri selection. Mu gutora tuzatora bagendeye kuri SMS voting, online voting na audit like public preview. So ikizabaho rero tuzatora SMS azajya ujya handikira ku butumwa bugufi, wandike ijambo Miss usiga akanya ushyiremo nimero ye, wangize wohereze kuri 15/25. Online voting izabera ku je.com. Hanyuma ku bijyanye na audience nyine bizakorerwa kuri public, tuzayibara kuri venue n'abachurches batanga amanota. So bizatangira ku munsi w'ejo kuwa kane saa sita z'amanywa, bizahagarara ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri saa sita z'amanywa.